Kuba rimwe mwahinduka mugashigikira umuhungu wanyu, nje ndagenda nyajyanye. Niba atari ibyo, agumane kiriya gihano. Ushaka rero wampa imbabazi nkaguha karesi. Uretse gatoya mushaka nimero za muganga. Umusore twumvikanye, tukumvikana ko tugomba kubana, nkamuha amafaranga, bikarangira agiye akarongora undi. Kubera iki? Ndavuga nti nanjye reka mugendere. Naje ngeze ahangaha nsanga umusore koko igihano nasabye nicyo bamuhaye, ariko Abakimuhaye ni bande? Ni muganga, muganga noherereje amafaranga. Ubwo iwabo bashatse ubwumvikane, banyemerera ko bagomba kumpa miliyoni 4. Papa we muzehe uwo, ubwo ni data bukwe, niko nabivuga, agomba kumpa miliyoni 4. Yes, nyuma yo kuganira na bano baturage bagiye batandukanye, tugize amahirwe tubona umusaza ubyara uyu muvandimwe wakoze aya mabara yo gushaka kwigarurira amafaranga y'umwana w'umukobwa. Muragiye murya muri menge mwa basore mwe. Tubonye muzehe, tugiye kumusuhuza, tumubaze uko yitwa, tunamubaze ese ibi bintu byagenze bite. Muze, muraho neza? Muriho, muriho. Babita Amakuru yawe marata, mwana wanje? Witwa nde rero? Nitwa Ruvugunde Emmanuel. Yego. Ibintu byabereye hano, nanjye nitwa Junior, ndi umunyamakuru wa Ibanga TV. Twari tuje hano kugira ngo tukubaze ese ibi byabereye hano wari ubizi, byagenze bite muri makeya? Ibintu nari mbizi, ariko nabonye umukobwa aza gusura umuhungu wanje, bigeze aho bafatanya kubaka inzu. Nzi ko umukobwa ari we azazana. Bigeze aho ngiye kubona mbona azanye undi. Ubwo mpagurutse mbonye abantu benshi cyane, ubwo ndahaguruka, ndashungera, ndareba. Ubwo bigeze aho nsanga umuhungu wanje ari hejuru y'inzu ari kubaka, ariko rero muri icyo gihe inzoka zitazimurirana cyane. Niko turi kubireba, ariko n'ubundi iyi nzu iracyubakwa uko bigaragara. Ubundi iyi nzu ni iyande hagati y'umukobwa ndetse n'umuhungu? Y'umuhungu wanje. Umukobwa batetanaga rero akaba yitwa Sandrine. Ubwo ugeze aho aramwaga, azana undi. Azanye undi, ubwo bigenda gutyo rero, sinamye ubwo byahereye. Ibijyanye no kuba barimo basobanurira abaturage ko ndetse n'uyu mwana w'umukobwa bavuga ko amafaranga yubatse iyi nzu ari ayo umukobwa we yizaniye, akaza kubaka hano afasha umusore kugira ngo bayibanemo. Ibyo urabivuga? Abaturage bavuga yuko ayo mafaranga yubatse iyi nzu kandi amafaranga y'uwo mukobwa witwa Sandrine ayaha umuhungu wanje. Nibyo. Nawe urabizi ko ari byo? Nanjye ndabizi, n'abaturage barabizi. Yego. Amafaranga yubatse iyi nzu ntabwo ari ay'umuhungu wawe, ni ay'umukobwa yizaniye. N'ay'umukobwa witwa Sandrine, ibyo nabyumvishe mbitara mu makuru. Hanyuma ibijyanye no kuba umubare we ari kuvuga ko yaba ari amafaranga menshi, ni nkangahe? Kuba bari bayitaranyije ayo mafaranga, umusore amubyara by'amafaranga, numvise ari kuvuga ngo ni miliyoni 4 zishobora kuyirangiza, asigaye bakayitaha bakayijamo. Bigezeho rero aramuhinduka. Aramuhinduka, azana undi. Azana undi. Ubu rero niyo nduru iri ahangaha. Sinzi niba twakubaza ku bijyanye n'uko byagenze. Ese ibijyanye no kurira hejuru iriya ku ibati n'inzoka azambaye kuriya, byo hari icyo ubiziho? Z'inzoka yari uriya yaje hejuru, tujya kubona mbona zimuriho hejuru. Ngo bigeze aho ntabaza abaturage, baraza barashungera, barareba. Yego, muze, wari uvuze uti rwose ibintu byabaye nawe ntuzi iyo biva n'iyo bijya, ariko se biraguma gutya? Ese ko umukobwa arimo aravuga ngo amafaranga ye arayakeneye, cyangwa se umukobwa mwatanze asohoke mu nzu, noneho waba ari we ujyamo, ibintu urabikora ute nk'umusaza? Mfite urutoki hano. Bona aka kanya mvugira none, nshaka kugira ngo mpatange amafaranga uwo mukobwa agaboneke, kubera kuko nawe agiye kuza. Muyamusubize. Turamusubize. Uyu muhungu wanje ngo asubire mu bundi buzima bushasha. Bivuze ngo ubwo uragurisha isambu yawe ubone amafaranga? Dore ngiyi niyo urutoki, ndayitanga pe. Amafaranga aboneke. Ngasubize. Miliyoni 4 numva bari. Miliyoni 4 banciye, ndazisubiza bona aka kanya. Wahita ubwira cyangwa se ukagira iyihe nama urubyiruko rujya rugira gutya bakarya amafaranga ya bagenzi babo, babajijisha ngo bazabana, nyuma akifatira undi? Akifatira undi. Inama wabaha? Ubwo inama naba hari abasore bubu ubu ni kuja baritonda gupfa kuyora amafaranga y'abakobwa. Dore nkuko urabanje, nk'uko bimubayeho, icyo kintu nababwira, baje bapfa gushyikira amafaranga y'abakobwa. Reka dushimire muzehe uduhaye aya makuru, hanyuma dukomeze n'abaturage tuganira. Ndi Junior. Yes, reka nongere mbasuhuze cyane mwese abakunzi ba Ibanga TV. Mumeze mute aho muri hirya no hino ku isi? Jyewe nitwa Junior, umusore wanjye utagira imigozi imuhambira, ikindi ko kumushwi si impuhwe z'agaca. Right now turi aho bita Ikibungo, ni mu karere ka Ngoma niba ntibeshye. Habereye ibikorwa bidasanzwe bijyanye ni inkuru itangaje. Twakomeje kubereka ibintu byinshi cyane mu mashusho twagiye dufata. Turi kumwe n'umudamu hano batubwiye ko yagize atya agateretana n'umusore, nyamusore akajya amubwira ati: "Ariko rero buriya twubake akazu tuzabamo, ariko urajya umpa ku gafaranga." Amafaranga arayamuhereza, maze amaze kuyamuha umusore yibengukira undi mukobwa. Umukobwa ni uyu nguyu, turaje tuganire ikiganiro gifatika. Muri aho neza? Muri aho. Witwa nde rero? Ngewe banyita Sandrine. Mbo uriya musore uko twamenyanye, ngewe twaramenyanye mu bundi buzima, ariko ngewe mfite amafaranga. Naracuruzaga, ndi n'umucuruzi, mfite papeterie. Ubwo birarangira umusore araza muhana akazi, ariko nyuma tuza guteretana. Noneho nkajya nkora nkamuha amafaranga, naho kumva umusore ari kugenda akiyubakira iwabo, sinkamenye ibyo ari byo. Nyuma yaho yuko amafaranga abona ko hari ukuntu njye bitangiye kugenda, aragenda yubaka iwabo. Amaze kubaka iwabo ahita arongora undi mugore. Arongora undi mugore mu mafaranga? Noneho arongoye, nyuma nza kumenya amakuru ko yarongoye ariko mu mafaranga yanjye. Ubwo byararangiye, birangira, ariko nyuma yaho ndavuga nti umusore twumvikanye, tukumvikana ko tugomba kubana, nkamuha amafaranga, bikarangira agiye akarongora undi, kubera iki? Ndavuga nti nanjye reka mugendere. Umuntu inshuro ya mbere andangira umuvuzi gakondo, ariko kubera ko uyu munsi hari abantu b'abavuzi gakondo uha amafaranga utamubona, akanga kuhagera, nyuma y'aho akayakurya, ndatinya. Undi muntu sinzi ukuntu yasanze icyo kiganiro tugifite, ariko mfite ikibazo, uri kumva, nari mfite ikibazo, abampaye nimero y'umundi muvuzi gakondo. Ndamuhamagara, muhamagaye anca amafaranga 100,000 n'igiceri cya 20. Nyuma ntinya kuyohereza. Cameraman, bereke hejuru y'inzu ibiri kuhabera. Ntinya kuyohereza, ariko ndangije ndavuga nti ariko reka nyohereze. Njyewe nihamagarira uwo muvuzi gakondo, turavugana. Tumaze kuvugana arambwira ati: "Shyiraho amafaranga 100,000 n'igiceri cya 20, nkwereke wa musore wawe, niba ari n'umugabo wawe mukwereke koko uko yakabivuze. N'undi muntu uzatekereza kugira ngo arye amafaranga y'abandi adashoboye gutunga umugore, bizamubanira ikibazo." Reka tujye ku bijyanye biri kubera hano ubu tuvugana. Tuje tugera hano dusanga hejuru y'ibati hari umupapa, niba ari umupapa niba ari umusore simbizi, nabirebaga ndi ku ruhande hariya. Ndaje njyeyo njye no kubireba mbere mbyereke n'abantu live. Wambaye inzoka mu izosi zirenga zingahe? Sinabaze, ntabwo ndabireba neza. Biriya ni ibiki ubundi? Na n'ubundi ntabwo ntacyo arabona, nta kintu yari yabona. Biriya ni ibyo ubonesheje amaso yawe gusa. Abavuzi gakondo barahari. Ubwo rero ubwo ushaka kuvuga ko hano kuba wahaje gutya, ibijyanye no kuba umuntu ari hejuru y'amabati kuriya, ubundi wakoresheje iyihe technique? Ngewe ikintu cyatumye icyizere kiza, muganga nahamagaye wowe ubwe niwe wambwiye ati: "Genda ahantu umusore yubatse urasa." Ariko hano? Niho hano, dore amazu yubatse ngaya, nimba muyabona, dore ngaya. Noneho arambwira ati: "Genda aho umusore yubatse, amafaranga watanze hano, andi uzayampa ari uko umaze kubona ibyawe. Amafaranga watanze, genda aho umusore yubatse, urasanga uwo musore koko, urahamusanga n'ibihano namuhaye." Ndaza, niko kuza gutya. Ariko kugira ngo nzi cokora, Imana ni na nziza. Na n'ubundi naje ngeze ahangaha nsanga umusore koko igihano nasabye nicyo bamuhaye, ariko Abakimuhaye ni bande? Ni muganga noherereje amafaranga. Ubwo iwabo bashatse ubwumvikane, banyemerera ko bagomba kumpa miliyoni 4. Papa we muzehe, uwo ubwo ni data bukwe, niko nabivuga, agomba kumpa miliyoni 4, ariko. Ariko ndava hano ari uko ayo mafaranga nyagendanye rwose pe, kugira ngo igihe ibihano nasabye bimuveho, ni uko bagomba kumpa ayo mafaranga nkayagendana, cyangwa se tujye Miliyoni 4 ugenda uzijyanye? 4 ndagenda nzijyanye, nta kindi kintu mbashakaho. Umusore wabo bamugumane, bampa amafaranga namuhaye, nta Miliyoni 4. kindi. Wa musaza ari hedi abaturage.